bakunzi b'ubumenyi scientific kumwe na Francis nk'uko bisanzwe tuje kuribagezaho kandi kantu rero nk'uko musanzwe mubizi ku bumenyi scientific tugenda tugira ibiganiro bitandukanye tungukira ubumenyi butandukanye nk'uko cyane bivuga ko ari ubumenyi mu ikoranabuhanga butandukanye tugiye kubagezaho rero kandi k'ubwenge utari muzi mu bijyanye n'uburyo bwo kuba wabasha kugira. Hamaze iminsi hari igikorwa cyo gushusha cyangwa yo gutunganya amadokima y'abanyeshuri. Akanya rero tugiye kubatunganyiriza cyangwa kubereka uburyo uzakoresha ibyo byarimo bikorwa n'abari gushusha abanyeshuri byandika abanyeshuri bizamini bya leta, ariko nawe wenda ushobora kuba utari mu bijyanye ariko ukaba ukeneye amadokima menshi ku buryo wayahindura size. Hari abantu benshi bagiye bambaza ngo ese size y'ino za dokima runaka twayihindura dute? Reka ngiye kubereka agaturuzi koroshye waba ufite interineti cyangwa utayifite. Abenshi bajya bakoresha interineti cyangwa ugasanga ugenda uhindura akantu kamwe kuri kamwe, reka rero turebere hamwe uko wahindura dokima nyinshi icyarimwe. Iyo turuzi ikora mu buryo bubiri, hari software ushobora kuyinsitara mu mashini ukaba wayikoresha offline, hari na software ushobora gukoresha online cyangwa ukaba ufite internet ukaba wayikoresha. Iyo ikora amadokima menshi icyarimwe nta kibazo kirimo. Reka nyibereke rero kugira tuzazanye ko tuzabagezaho turi ku bwenge tuzajya tugufasha mu buzima busanzwe. Tugiye gufata amadokima menshi icyarimwe duhindure size yayo tugabanye ku kigero runaka dushaka. Abenshi barigiye bagusaba dokima kuyihinduka ijya kuri size runaka idataye resolution yayo cyangwa idatakaje umwimerere wayo. Uwo mwimerere rero reka turebe uko tubikora. Hano ndazanze kuri mashini cyangwa kuri software. Iyi software rero bita PDF24 Toolbox iyi ngiyi rwose iyi ni ikora umuti neza. Iyi application ikora umuti mu buryo bwo kugabanya size ya dokima runaka, yaba imwe cyangwa yaba nyinshi cyane, irazikonvatinga ukazigabanya kandi zitakaza size yazo. Reka tuyirebe. Hari ubwo ushobora kujya kuyikoresha mu buryo bwa online, uzaza ukorera kuri online wandikamo PDF wajyaho iriya 2024.org cyihariye, wabona ntuza rwose wazibona, ukabona n'izo ushobora kudownloadinga ntuza iyi website wakugezaho rwose ukaba wakumva cyangwa wakora setup cyangwa porogaramu runaka. Iyi software iri for free mu buryo ariko n'igurishwa, ariko iyi ngiyi iri for free rwose kuko ikonvatinga amadata yawe ushaka. Udakoresheje uburyo bwa online, ubu ni uburyo bwa online mu gihe ufite internet ihagije, ukaba wakoresha ubu buryo. Ariko ubundi buryo bushoboka tuvuga ko bwa online, ushobora kuba ufite application wenda ukavuga ati ndahana ataba internet, ukayidownloading ukayishyira mu mashini uzaza ufungure cyangwa. Reka tubanze dukoresha aka ngaka kita PDF24 launcher. Iyo ugafunguye gutya ifite amaturuzi menshi atandukanye, ariko nshatse nahita nzana kuri turuzi nahita mbona nk'iyi ngiyi, ariko nshatse nahita nzana muri compress cyangwa kuyigira size. Ubu buryo bwa hano burakora rwose nta kibazo, ya compressinga ukaza hano ugakura files zawe ushaka. Tukaba guteranya hano zikaza ugashyiramo amafiles ushaka yose. Urugero dufata ni ifoto, izi ni iki, ama image n'ama PDF byose ugaselectinga bitewe n'icyo ushaka guhindura. Urabona ko iyi software ntabwo ngo iyi foto cyangwa se ifoto. Iyo zimaze kuzamo hano hari icyo bita DPI, uza ugakonfiguramo iyi size runaka. Urumva ko nzengera uzikora kuri size ishyire kuri iyi. Hano ihita ikora automatically wamaze gusetingamo image quality na DPI resolution yayo ko iri bimeze rwose nta kibazo. Hano yaje gutangira kuzikonvatinga. Urabona nk'iyi yari ntoya n'ubundi kilobyte ntoya irimo yagenda icekinga ko zigomba kugabanyuka cyangwa nagihindukaho. Urabona ko inini yazigabanya, intoya yazigabanya bitewe n'icyo size ushaka kuyigezaho. Noneho rayiza ziri savinga zifite iyo bita save file suffix ku izina rya buri document yongeraho aka kantu ka compressed. Ubu ni uburyo dukoreshejemo iyo bita PDF24 launcher. Urabona ko iyi yari ifite kilobyte 302 irahindukiza 117. Izi zari megabyte kilobyte 130. Urabona ko hano byari bifite size nini rimwe iragenda isigabanya. Urabona ko irangiye kuzigabanya rwose nyinshi kandi cyane. Hanyuma ukaza ukaba wasevinga hano, usevinga
save all compressed files igahita ihitamo house saving. Ubu ni uburyo mberetse bumwe bwo kumvatinga cyangwa se guhindura size nta kintu gitakaye. Reka rero tuvuga duciye muri ubu buryo bwa rusange bunini, noneho tureba uburyo twabigenza ukoresheje uburyo. Naho uraza hano handitse compress pdf, numara kuza hano kuri tools uhitemo choose file, navuze ko washyira twazaraginga ukaziterekamo uzifite ahantu runaka cyangwa ukazicuzinga hariya. Duhitemo hano amafayili runaka, hano mfate amadokima runaka mbanze mbere ko angana ibinini urebye reba kilobyte 900 kandi ashaka kuzishyira munsi ya kilobyte 200. Urabona ko ni nini cyane, ariko ifite megabyte nini cyane. Izi zose rero ngiye kuziselectinga zishyiremo hariya, selectinga zose ndagira ngire open, zihita ziza ziyongeremo hano. Izi urabona ko ubu buryo nabwo ni bwa buryo bundi bwa kabiri nimba mbereka, wahitamo ubukoroheye. Ubu buryo noneho bwo gukompressa, kugabanya size y'iyi dokima duciye kuri application. Icyo nakora ni internet, ntabwo ari ngombwa ko mba mfite internet ahangaha, kubera ko ndi software ndetse mu mashini ikora offline nta kibazo cyayo. Icyo nayikora kuri network, mashini nayikora kuri network, ayikoraho kugira ngo njyewe ndi gukoresha internet, nta internet nkeneye ko gukora zino size, kubera ko application iri muri ntuzi. Ntabwo ko nshaka gukoresha online, naza hano nkajya hano kuri iyi ngiyi. Ariyo mpamvu wahita ubona iyi software ugahita uyidownloadinga application ukayishyira mu mashini yawe rwose. Iyi for free irakora neza rwose. Ikora umuti iyi PDF24 igakora neza nk'uko muri kureba hano format yayo. Aho wakora software wadownloadinga ukagira download ukabasha kubona software runaka ya PDF24 ifite version nshyashya. Nk'uko turimo tubireba rero, reka dukomeze hano. Zimaze kuhagera scrollinga tuza hano hasi, urabona ko ari nyinshi, ngiye kuzigira icyarimwe nyinshi cyane bitewe n'izo mfitemo, kugira ngo nawe kwiga mvuga ngo ndagabanya kamwe kako. Iyi application hari izo mujya kureba kuri internet musanga ziragurishwa, ariko iyi ngiyi ni ubuntu. Reka nza hano rero hasi muri DPI, urabona kuri dots per inch DPI nicyo bivuga. Gabanye kiremo 100 urugero. Image quality ndeke 75%, quality ya image ko ishobora kuba ari nziza nta kibazo, cyangwa cyangwa 100%, nta kibazo, 100% kugira ngo wende quality ibite ntitakare. 100% rwose, shyiramo umubare hagati ya 0 n'100, niwo mubare wemewe. Then wayize ukagira hano compress. Iyo ugize compress ibigenda ifata buri file hano ikagenda igabanya ko ingana. Hariya itangira hano izikorere indi izigabagabanya, nirangiza iranyeka size zazifite niyo zifite, isanga zirengejemo ongera ngabanye hariya kuri DPI. Urabona ko ngize kuri iki nta guhindura ukorere hano, nareka hariya quality DPI ni 100 na quality ya image ni 100%. Iraba image nta cyahindutse rwose. Ubwo ari abagabanya bagakoresha software runaka cyangwa bakagira gute bakagabanya igisanga ikintu cyangiritse, nta mwimerere gifite, ishusho isa nabi kubera kuyikompressa. Ariko iyi ngiyi rwose ikora neza nkuko nyibashimiye kandi nanjye ndayikoresha. Namwe rero najya ngo mujye mbagezaho utuntu tw'ubwenge kugira ngo mutazajya mubura icyo mukoresha mu gihe runaka mukeneye. Ndabwira abantu bajya bashaka gukompressa amadokima menshi, yenda bashaka kujyana kugira ngo bayahereze abantu, cyangwa gukora muri CPR cyangwa gukora ahantu hatandukanye, uhita ubibona neza. Urabona nk'ubu hano resolution yayigabanyije, twazigabanyije zose dokima, ariko kubera ko twongera quality y'inoza na dokima iraremera. Urabona hano zibaye muri kilobyte 300, kilobyte 300 rero, kandi yese nshaka kurenza 200. Urabona ko yagiye zigabanya, izicisha mu murongo yagiye zigabanya rwose. Igihe nshaka rero kugira ngo zigabanye, nshobora kongera no nkagabanya icyo bita resolution, nkagabanya resolution.
okay, nayo mbabwira ko ushobora kubona urabona ko izi zabaye nini zibaye nini kandi ashaka ko utarenza kilobeti 200 urenze kilobeti zose urabona ko zirageze 200 ni ukuvuga ngo nayigize resolution uko wongera hano image quality niko nantuza ukongera dot per inch ugabanya nk'ubu nshatse hano nagabanya ashyira kuri 80 yenda kuri 80 kashyire kuri dot per inch 80 cyangwa 90 reka tugire 90 turebe nugira hariya ukongera ukagira compress irahita isubiramo ikwereke noneho uko arufite urabona ko izi nzira zigize zinazirekeraho rero ko ari cyo ugabanyaho reka turebe n'indi igiye kureducinga izo dusanga dufite ngizi turimo dukorera izi katugabanye size rero iyi dokima turebe uko tubigenza birazi converting muri kureba ko hano amazina agenda ahindagurika rwose biragenda compressa cyangwa izihina kugira ngo mbeke uko iyi software ikora neza cyane bitewe n'iki n'ingano y'ikintu tuyishaka bitewe na kilobyte ushaka niba ushaka kuyongeza online on web ushaka gukora nabyo nta kibazo byabasha kugenda easily on web zigomba kugira standard zigomba kurenza ukazishyira kuri size yazo hano kose ko tunagenda yazinduye ariko cyane nijya wasubiyemo none zindi kuko zari nyinshi turimo turazihindura okay nabona ko naho hari kivuyeho hano document urabona ivuyeho akantu rwose urabona ko kugenda ugabana resolution dot per inch itanze zigenda zigabanuka nk'ubu murabona ko zagabanutse rwose ziragaragara neza ushaka wayisiba cyangwa ukayigira nakoze rero mu kuzakoresha iyo ase kubasha kugera ku